Murenge nziza, Mana udutsindire intambara z'amoko, ubworo bwamaze abana, izakamigwaga ingo zajanwe iminyago, ingabo zizikurikiye zimwe zirwayo, ingorane ziba ziragwiriye. Turangurijwe ngo rimene ijuru, navuga ijambo rimwe ryeza imitima y'imfubyi n'abapfakazi, utwezereze inzabibu, zitumara inzara, inzangano ziragwiriye. Wegure imiganda y'abagaragu bawe, ingaruka z'intambara zadusize heruheru, kandi ibyo byabaye hirya no hino. Bamwe baherutse ababo uko bagasohokaga, agahinda karenda kubahirika. Ikamba ry'ababyeyi si ukurira ni ukurera, nta rango ryo kubura abo twibarutse. Mana komeza imitima yacu, amahirwe twasigaranye nuko twakumenye, tuba twarimajije umugozi kandi kizira. Kubwo abasore benshi badusize, habaye agasenyaguro, hagenda abasore nk'umusenyi, ibyasigaye bisigaramo indunduro yabo ntitwasezeranye, ariko dukomezwa n'isezerano twasanganwe. Abo bisangiye Masiya bamaze gusukwaho umwuka na Nyagasani, ntibakigwa isari nk'abari mu isi, turagushima ko ari bo wahisemo. Kituvunye imisozi y'umurenge, nubwo ariho abasore bacu benshi bashiriye, uyiduhe tuyitambeho ibitambambuga basize bibona uko bitabarwa, imbarwa z'abatabarutse wihutireho kuzitabara. Mana umubabaro y'umurenge tuzatubuza kwambikwa amakamba, naho ubukana bwatugumyeho abakambwe bacu bacura icuntu, nubikunda tuzasubira Umurenge nziza itumbagijwe n'imisozi, ikarambika imirambi, ikarangwa n'amarango menshi agabanywa n'amasoko meza n'amasararo. Nakuze ndi muto nzinga ubwiza nubwo bwose, taramenya ubwira bw'Imana, bumenya bwegereje, murakaza twegamirane ku ntugu. Intumo z'ibyuya twabiriye kuri iyi si, tuyibwire ngo nagasaga titurabayo. Ndi umushaki wuzuye ishaka, ndi umuzi wa Ndabagaza waganije abanzi ku rugamba, agambika ku ishaka, ashakira abantu amateka. Amina.